ntabwo ni mpuzabuzima. Uvuze rero ntabwo turamwitaho pe, ntabwo turamwitaho, ntabwo turamuhamagaza mu rwego rw'ubugenzacyaha. Indirimbo uvuze ubwanjye sindayitaho, njye ubwanjye sindayitaho. Iyo ndirimbo yabivuga iki, yabimeze ite, harimo ibiki? Ni indirimbo idakwiriye, imeze ite? Urakoze kubera ko munyemereye kubivuga. Wenda ubwo niba idakwiriye ntuyisubiremo, ariko ushobora ni indirimbo bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bavuga ko idakwiriye muri sosiyete, si yuko yumvwa n'abantu batandukanye. Mu minsi yashize hagaragaye amashusho abana bari kuyiririmba, bakavuga ko irimo amagambo y'urukozasoni, ariko muri ejo bundi tukabona ababyeyi bari kuyibyinira urubavu. Abantu rimwe n'imwe bavuga. Uvuze ababyeyi, buriya gihe akenshi njyewe abantu nitaho ni audience, iyo bita rubanda nibo njyewe nitaho kenshi. Ndatekereza ngira ngo mu myaka maze kuri iyi si ikintu maze gusobanukirwa, burya umuntu atanga icyo afite. Umuntu atanga icyo afite. Uwo nguwo uvuze uramusaba ko atanga iki? Afite icyo atanga. Yabahaye icyo afite, ahubwo abo yahaye bakiriye ibiki? Biratangaje ko umuntu ashobora kwakira ibyo umuntu wese ashyize kuri social media akabyakira. Ikibazo ni nde? N'uwabishyizeho cyangwa n'uwabyakiriye? Nibyo nakubwiye rero. Akaga gakomeye muri iyi si y'imbuga nkoranyambaga, si umuntu ushyira amafuti ku mbuga nkoranyambaga, amafuti, umwanda nk'uwo nguwo n'ibyo uvuze. Akaga gakomeye buriya ni abashimishwa, bagashimagizwa, bagashimagiza, bagasharinga, bakamamaza wa mwanda. Buriya nibo bafite ikibazo. Abo warumbwiye birubavu babyinaga ngo ababyeyi, wasanga harimo barabyinaga n'abana babo n'abakazana n'iki. Abo nicyo kibazo, abo nicyo kibazo. Nawo undi yatanze icyo afite. Twabonye ngo muhamagaza Zero Trap igihe yari yakoze indirimbo yindi ifite amagambo nk'aya ngaya. Ubwo urashaka kumbwira ngo nawe ngo tuzamuhamagaze se? Oya, nabaza. N'abandi barabikora ko kurangiratsi n'abagurusi barabikora. Sintekereza ko wenda cyangwa kurangiratsi nk'uko uyu mujournaliste mugenzi wanjye yabivuze, koko usanga hirya no hino mu mihanda babiririmba mu kanya bavuze ngo hari igihe mureba aho bituruka, ugasanga abantu baratabaza baragira gute, ariko muri sosiyete y'abantu miliyoni 10 z'abanyarwanda ntabwo hakuramo abantu bafite ibitekerezo by'iyo bashobora kuyipromotinga. So turashaka kugira ngo uvuge kuri izo ngingo z'ibisheke. Reka icyo mbabwira, namwe ubwanyu mureke kubyamamaza, duhera aho ngaho, sibyo? Mugende mukiringa. Navuze nti ntangazwa cyane n'umuntu usobanutse ushobora kubyina ibyo bintu akabisharinga, akabibyina, akabibyina n'abana be n'abuzukuru be n'abakazana. Ubwo si ikibazo kiri kuri nde? Abo nabo bafite uruhande rwabo ruza kwigwaho, kandi nta gutoranya, nta gutoranya. Abo bose baraza, nabo biraza kwigwaho, bisuzumwe, kuko ibyo navuze iyi ni sosiyete nyarwanda, ni sosiyete igomba kubaho mu mudendezo. Ntabwo imbuga nkoranyambaga zigomba kubaho ngo zijye zikwirakwiza ibintu byose bidafite agaciro, amafuti. Ngira ngo hari n'igihe na nyiri kuririmba ikintu nka kiriya aseka abakibyina, akavuga ati ariko buriya bariya abantu barabyina ibiki, akabaseka nabo. Ariko nawe ntabwo bimuha uburenganzira bwo kwirirwa agira, kuko icyo gihe nitujya gukubita urusyo, nitujya gukoma urusyo, tuzakoma n'ingasire. Buriya akenshi nka kuriya nk'ibyo ngibyo bavuze ngo bayibyinnye Rubavu, ubwo urumva yashyekewe, yagize hit. Ubwo abo ngabo nyine nibo bari kumuha ingufu ngo zo gukora, ngo bantu banjye ngo mwampaye ingufu zo gukora ikindi gihangano ngo nasanze gikunzwe. Ubabwire ngo agashyekero kayirazamo. Icyo mvuga, agashyekero karaza inkware mu mutego.